raporo y'umuryango w'abibumbye igaragaje iby'ibikorwa by'igisirikare cya Uganda kigaragaramo umunsi ku munsi ndetse umunota ku munota kuri ubutaka bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo ku bigendanye n'urugamba rwo guhangana n'igisirikare cya FARDC byamaze kumenyekana neza ko ibisigazwa by'indege y'intambara iri mu Repubulika Demokarasi ya Kongo byabonetse mu butasi buhambaye bwaje gukorwa n'igisirikare cya FARDC. Tugufitiye amakuru y'ingenzi ku bigendanye n'urugamba ndetse n'ibyumvikanye kuri iyi ndege ndetse ngo byagaragayemo n'abasirikare ba UPDF. Ibyo byose twabifatirijeho neza akantu ku kandi, si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande, breaking news: bumwe mu baminisitiri bahinduriwe inshingano ndetse abandi bashyirwa mu nshingano aho ni muri Kinshasa. Tuzi kukwerekeza muri perezidansi muri rusange imyiteguro imeze ite, ibya deployment zirimo kugaragara ku mirongo imbere ku rugamba. Ibyo byose turaje tubisesengura akantu ku kandi. Tugufitiye amakuru y'ingenzi twahawe n'imboni zacu. Mwese muze duhurire hamwe kuri page, mukande like, subscribe, tujye tubana mu nkuru zigezweho. Nibyo koko Repubulika Demokarasi ya Kongo ngo yaraziwe mu buryo bw'ibanga rikomeye cyane ndetse yinjirizwa bikomeye n'abasirikare ngo baturutse impande zose bafashe mu rwe M23 mu bikorwa bikomeje kumvikanamo ingabo za M23 ariko bose baje bihishe muri ibi bikorwa mu izina rya M23. Ariko nanone abasesenguzi bakagaruka ku akantu ku kandi ku ngingo imwe ku yindi bakagaragaza ko M23 yaba yaraturutse, bakavuga neza ko nta mpamvu yabifite ngo abasirikare bangana cya ndetse n'ibikuntu yaba yarikusanyije ikagira ibikoresho bya gisirikare biremereye kuri ruriya rwego, yewe ngo bigafasha ibi bisirikare cya M23 ngo gisa nk'aho ari igihuha gikomeye ngo gikomeje kumvikanwa ndetse ngo kigashyirwamo imbaraga zikomeye cyane nk'abanyamakuru bakorera ibyo bihugu bagahisha ibyizi nkuru. Ariko nanone amakuru akabigaragaza ingenzi aha ngo ni ibisigazwa byatoraguwe mu shyamba, aho ngo ni ibisigazwa by'indege y'intambara igihugu cya Uganda yakomeje kuba ivugisha ibitangazamakuru bikomeye byandikira muri Repubulika Demokarasi ya Kongo. Makuru y'ubutasi akomeje kugenda alisakara ajya hanze. Igisirikare cya Repubulika Demokarasi ya Kongo kiratangaza ko cyatoraguye ibisigazwa by'indege bya gisirikare cy'igisirikare cya Uganda mu bwoko bwa drone ndetse igaragaye yaguye mu ntara ya Ituri, kikavuga ko cyatangiye gucukumbura iby'iyi nkuru kugira ngo bimenye neza impamvu ngo bakomeje kuvogerwa mu bikomeye cyane n'ibisirikare mu biturutse impande zose. Ngo bakibaza impamvu abasirikare benshi uwo muryango w'abibumbye uvuga neza ko ngo bagiye banyura mu gihugu cya Uganda. Ibyo byose bigasobanura indi ngingo ikomeye cyane. Igisirikare cya Kongo kivuga ko iyi ndege itagira abapilote izwi ku izina rya drone y'igisirikare cya Uganda ifite nimero SCF-010 ikaba yaraguye ku musozi wa Rina muri guruproma ya Bidu Ezekiel muri teritwari ya Jugu mu ntara ya Ituri muri iri joro ryo kuwa 11 Kanama umunsi w'ejo 2024 nibwo amakuru yatangiye gusakara. Amakuru ava mu batuye muri ako gace avuga ko iyi ndege iriho iguruka mu masaha ya saa moya z'umugoroba mbere y'uko ihanuka igasandara muri icyo kibaya. Vuga neza ko ngo batamenye neza ibyaje kwihanura, ariko nanone bikaza kwemezwa neza ko ari ibikorwa bya gisirikare bishobora kuba byaragizwemo uruhare n'abafatanya ku ruhande rw'ingabo za FARDC. Si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande ubuyobozi bwa gisirikare buyobowe iyi ntara bwa Ituri buravuga ko bigoye gutangaza impamvu iyi ndege ya gisirikare y'igihugu cya Uganda iri kuguruka mu kirere cya Repubulika Demokarasi ya Kongo ndetse bigoye no kumenya aho yari iturutse. Umuvugizi w'igisirikare cya Ituri Yotona Julie Ngoga yasabye abaturage bo muri ako gace kabonetsemo iyi ndege
ko badakwiye kuba bakuka umutima kurundi ruhande ngo bari kurushaho gukusanya amakuru y'ingenzi agendanye n'urugamba ndetse n'iperereza ryimbitse ku bigendanye n'ibikorwa bikomeje kumvikana mu ingabo za Uganda zifatanya n'igisirikare cya M23. Mu kiganiro yagiranye na Radio Okapi Lieutenant Juri Ngonga yagize ati "Muri aka kanya tugiye gukora ibishoboka byose ndetse turebe neza dusesengure kanuku kandi turebe icyakorwa kuri iki gikoresho cya gisirikare n'ibiba ngombwa n'ibihano byazamo mu gihe iperereza ryagaragaza neza ko iyi ndege yavogeye ubutaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nta burenganzira ihawe." Lieutenant Julien Ngoga kandi yanavuze ko ashize icyumweru kimwe gusa umutwe witwaje intwaro uzwi nka Zaire ugabye ibitero bya gisirikare ku barwanyi ba FARDC ariko bikarangira babasubije inyuma mu buryo bukomeye cyane ndetse ngo babaha n'ibya babirukansa babarenza imisozi nk'uko bakomeje kugenda bitangaza mu nkuru zikomeye. Si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande haravugwa iby'umuminisitiri mushya muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo washyizwe kuri ubu uyu mwanya w'ubutegetsi basida yiwe mwita Sama Lukonde wahoze ari minisitiri w'intebe yahawe imirimo mishya. Jean Michel Rutonde wahoze ari minisitiri w'intebe akaba na senateri w'intara yahawe utanga kwa kabiri tariki ya 12 Kanama 2020 yatorewe kuba perezida wa Sena mu majwi 88 y'abamushyigikiye. Uwo abari bahanganye ni Jonas Mukamba wabonye amajwi 9 gusa. Umukandida w'ihuriro Union Sacre Isama Lutonde yari yabanje kugeza kuri bagenzi be impamvu yifuzaga kubabera umuyobozi n'impamvu yo gushyigikira no kumushyigikira bakamugira umuyobozi. Yasezeranije Abanyekongo ndetse na Sena muri rusange ko azabagezaho byinshi bikomeye birimo ibyo kugezwaho iby'umutekano urambye ndetse n'imyanzuro ikomeye cyane izafatirwa abakomeje kugenda bagambanira bikomeye cyane ubuyobozi bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ariko nanone ibi bikorwa bikomeje kugenda byumvikana mu yindi ngingo ikomeye cyane ubutegetsi bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ngo bugomba kuba bwahindura abategetsi mu gihe ngingo batarimo kwemeranyaho. Ni ikibazo kigendanye n'umutekano